w'ikipe ya APR Football Club hari ibaruwa mwasohoye yamagana amwe mu makuru yagiye acicikana ku mwanya nyambaga ku mutoza wanyu Haringingo Francis niki cyatumye mufata icyemezo cyo kubitangaza ku mugaragaro mu kamagana ibyaya makuru ya impamvu twafashe umwanzuro wo kwandika cya riyatangazo nuko hari hamaze iminsi bihavugwa cyane cyane bibasira umutoza wacu ko yafatanywe ruswa ya miliyoni esheshatu n'ibindi byinshi byagiye bivugwa nyuma y'uko muri ino minsi ikipe yasaga nabi gusubira inyuma ugasanga byose barimo barabishyira ku mutoza niyo mpamvu rero twasohoye ririya tangazo cyane cyane ko umunsi ku wundi staff iyobowe na Haringingo tuba turi kumwe tuganira byinshi bitandukanye uburyo ikipe yagoma mu murongo irimo izo rero tugasanga izo byose biri kuvugwa hanze zatumaho noneho ahubwo ikipe irushaho kujya habi dutakaza umurongo twari turimo niyo mpamvu twasohoye ririya tangazo hanyuma perezida ntabwo wenda mwamwarikoreye mwebwe ubwanyu ubushakashatsi n'ubusesenguzi ngo mumenye aho izo muhabundi zaturutse zaba zaraturutse hehe ntari amakuru mwamubifiteho ntabwo twakoze ubushakashatsi ngo cyangwa tujye gutukumbura ngo tumenye biriya bintu aho byaturutse gusa umutoza niwe bashyira mu majwi cyane cyane ko bavuga ko ngo yafatanywe ayo mafaranga kandi nta ibyo bintu nta hantu biri ibyo rero twagerageje kugira ngo tubikore mu ibanga dushakisha aho ayo makuru yaba yaraturutse hanyuma ayo makuru aho twayamenya ndetse hakaba habaho n'ikirego kuko bitabiriye bibasiriye umutoza kugira ngo ate concentration ikipe iba yasubira inyuma cyangwa yajya habi kuko turi gutegura umukino ukomeye ejo kandi uwo mukino niwo tugomba kwerekana aho ko Kiyovu ko ari ikipe ikomeye ari ikipe yazanye abakinnyi bakomeye ari ikipe ifite intego zikomeye ishaka kugeraho ibyo byose kugira ngo tubikore ejo nta kosa na rimwe rigomba gukorwa ubu kuba twifuza ko ari kosa na rimwe rigomba gukorwa ibyo bintu byose rero ni zavugwaga declaration iyo dufite umukino nk'uriya ukomeye kugira ngo dutakaze concentration ariko abizeza ko mu gihe kiri imbere nituza kumenya aho byavuye twiteguye no kuba twatanga n'ikirego mu gihe kiri imbere hanyuma perezida reka mbabaze ku icyo mwakoze mwebwe ni ukugaragaza ko mushyigikiye umutoza wanyu kandi muri kumwe nawe mutanga ibitangazo ariko se kuri Haringingo Francis webwe iyo muganira ntabwo byishobora kuba byaramuhungabanyije mu buryo bw'imikorere n'imitekerereze ye buri munsi iyo barangije imyitozo dukorana inama tuganira tureba haragenda biraza kugenda gute bimeze bite nta izi spekulasiyon ni umutoza umenyereye amashampiyona n'umutoza umenyereye hano yari aziteze cyane cyane ko yari aziteze zituze ko muri izi maji kuva twanganya na Bugesera kuva turi gusubira inyuma yari yiteze kubona amagambo nk'ariya rero ntabwo yamuca intege kuko ni umutoza umenyereye kompetisiyo kandi twese intego twifuza kugira icyo tugeraho turabyita kandi biri mu murongo wacu ejo ngira ngo ibisubizo twifuza kubona bizagaragara mu kibuga hanyuma reka tuve kuri iki kibazo cya Haringingo n'ibyagiye bitangazwa twigire mu mukino nyirizina Kiyovu Sport nk'uko wabivugaga hari uko yagiye isubira inyuma gake itakaza n'amanota ubu ngubu hari ikinyuranyo cy'inota rimwe na APR ubu bamaze kujya amanota agera kuri atatu ni match mwiteguye gute speech muvuga nk'abayobozi mubwira abakinnyi ni izihe ndetse n'abatoza urakoze cyane ngira ngo match y'ejo ni match twiteguye neza cyane ni match twiteguye kugaragaza ubukana bwa Kiyovu Sport cyane kuko ngira ngo maze muri lokali ubundi twajyaga muri lokali iminsi ibiri mbere y'uko dukina umukino wa shampiyona ariko tumaze hafi indi minsi turi muri lokali ni ukuvuga ngo twahaye agaciro umukino w'ejo kugira ngo tutagira icyo twitwaza kugira ngo hatagira ikosa na rimwe rikorwa mu mikino yabanje twari dufitemo ibibazo by'abakinnyi barwaye twarabasuye turi uko barwaye tubona nta mbaraga bafite ariko
bose baragarutse bari mu myitozo abakinnyi bose bameze neza ku buryo twizera yuko ibyo twifuza ejo bizaboneka yewe ndagira ngo mare impungenge abafana kuba twarasubiye inyuma ntabwo byatewe n'ubuswa ahubwo byatewe nuko mbere byatewe n'ikiruhuko twari tuvuyemo hanyuma nyuma tuza kugira ikibazo cy'abakinnyi nka batanu bari barwaye ariko ubu ngubu bose barahari ndabamara impungenge yuko akazi ejo kazakorwa kandi ku ruhande rwacu tuzanezerwa kimwe mu bimaze iminsi bibaho hano mu Rwanda nuko umubare w'amafaranga abantu bagomba kwitwaza kugira ngo binjire muri stade yagiye azamuka ku mikino imwe n'imwe se tumureye mu kino ufite ku munsi w'ejo urakomeye ibiciro mwamaze kubifixa na amafaranga angahe kwinjira kuri stade urakoze ntabwo ariko tuzakira uriya mukino ni APR izakira uriya mukino ariko nabonye ibiciro babigize babizamuye cyane zabaye ibiciro byiza nacu tubivuga ko ntabwo tudufite ingano yo kwakirira mukino twe tuzaba twatumiwe nabonye muri VIP ari ibihumbi niba ntareze neza 23 20 10 ahandi so ni ukuvuga ngo rero bya byose abafana bacu barishoboye ndabashishikariza ko baza kugira ngo babone aho ibirori bizakomereza ejo Hanyuma perezida ku munsi w'ejo mwandikiwe na federation ibabwira ko umunsi wa 29 na 30 uzimurwa nyine n'abaperezida bose ama ekipe yose akeneye icyiciro cya mbere bitewe n'umwiherero w'ikipe y'igihugu hari n'abakinnyi banyu banahamagara mu ikipe y'igihugu y'u Burundi kuba juru ya 29 na 30 uzimuwe ntabwo mubona ko bishobora kubakoma mu nkokora mu ntego zanyu mufite zo gutwara igikombe cya championat ya birumvikana ntabwo twabyishimiye ariko nta kundi twabigenza ni ikipe y'igihugu iyo hajemo ikipe y'igihugu gutegura abakinnyi bazakata ntabwo nshidikanya ko ikipe yacu itazagira abakinnyi benshi mu ikipe y'igihugu hari abahamagawe i Burundi hari ndetse n'umutoza nawe yahamagawe hari n'abahamagawe n'abandi wenda bazahamagarwa mu ikipe y'igihugu ntiturabona amarite yose bizatugiraho ingaruka ariko nanone ni ingaruka izaba iri rusange ntabwo izaba iri yacu ku giti cyacu nyereka ko n'abandi n'andi makipe nayo tuhanganira igikombe nabo bazaba bahamagawe ni ukuvuga ngo icyo tuzakora ntabwo turi bwongere kwicara ngo tudamarare tugiye abazaba basigaye tuzaba tubakoresha imyitozo hanyuma dutegereze abandi igihe bari buzire ntabwo bizaba biri kuri rusange kugira ngo twabigizemo igihombo mu gihe kwezi gushize ahari hamagaba abakinnyi bacu hanyuma aho bagarukiye duhita dutsindwa umukino umwe ubu rero isomo twabonye ryo tugiye kwitaho cyane ku buryo bazaza abantu bose abakinnyi bose bakaba bari kuri ritimimwe ntabwo nkeka ko ntabwo bizaba ari twebwe twenyine n'andi makipe harimo abazaba hamagawe tugushimire cyane perezida Juvenal mugire umunsi mwiza murakoze cyane namwe kuba mumpaye uyu mwanya namwe mugire umunsi mwiza akaba ari perezida w'ikipe ya Kiyovu Sport asobanuye byinshi cyane Axel nini ni amagambo ajyanye na mind game cyangwa nini harimo n'ibindi bindi by'abantu batibona muri Haringingo Francis ku ruhande rumwe ushobora kubyita mind game turabimenyereye hano mu Rwanda by'umwihariko kuri ekipe ya APR Football Club nubwo nta bimenyetso umuntu ashobora wenda kuba yashingiraho yemeza ko ariyo yabikoze ariko iyo tuvuga mind game ni uburyo nyine ushobora kwica adversaire nyine ubinyujije mu nzira nyinshi zishoboka twarabyumvishe APR ivuga abakinnyi bavunitse kuri Rayon Sports tukabona bari mu kibuga si ubwa mbere byari bibaye hari n'ubundi bwari byari byarabayeho abakinnyi baravunitse barongera baraza Rayon Sports barayitsinda kuri ibi bya Kiyovu rero harabavuga ko ari mind game n'ubundi ya APR ibintu byagiye bituruka muri bamwe mu bakunzi ba ekipe ya APR ariko nanone hari n'abataratinya kuvuga yuko bishobora kuba byaravuye no ku bakunzi bamwe na bamwe b'ikipe ya Kiyovu kubera gahinda ko gutsindwa no gutakaza imikino bo bavuga ko itari ngombwa umukino wa Bugesera na ekipe n'umukino wa Gasogi imikino nk'iya Marine bavuga bati nta umuntu yaba yaragaritse ama ekipe akomeye za East Kigali yarashyize hasi za polisi za yarakubisereyo batakaze ku mikino nk'iriya bagahiraho ngo
bamwe muri bariko niko nibyo bivugwa bagahera ngo bavuga ko bashobora kuba harimo ibintu nibwo rero hazamutse kirya kintu kitari cyiza ariko reaction y'ubuyobozi bwa Kiyovu ngira ngo bakoze ni ibintu byiza byo kwita babirwanya no kugira ngo abantu batabirangariramo bakaba batakaza na concentration y'umukino wejo hanyuma reka tubanze dutumikire bamwe mu baba dutumye barimo Best Care Specialist Hospital ifatanye n'umuryango mpuzamahanga wa Smile Train imenyesha abantu bose ko bakomeje gahunda yo kuvura indwara y'ibibari mu buryo buhoraho kandi ku buntu Best Care Specialist Hospital ikaba ibwira abantu tureba ahubwo ibindi bireba amakipe yose muri rusange ariko ruwa yaraye isohotse ibwira amakipe ko umunsi wa 1930 bizasubikwa yes niba ruwa rero yandikiwe amakipe baravuga bati impamvu kwimira imikino ya PNL ubwo ni Primus National League 2021-2022 y'iminsi 1930 bayobozi dushingiye kuri gahunda y'imikino y'ikipe y'igihugu ya AFCON 2023 iteganyijwe tariki ya 3 na tariki ya 7 z'ukwezi kwa 6/2022 tubanikiye tubamenyesha ko imikino ya PNL 2021-2022 y'iminsi 1930 isubitswe kubera ko ikipe y'igihugu izatangira umwiherero tariki ya 24 z'ukwezi kwa 5 ubwo rero ku mugereka murasanga gahunda y'uko iyo mikino 2019 izasubukurwa mugire amahoro bimenyesha ni SG wayanditse nyine muhiraye Henri Brulard abimenyesha ubuyobozi bwa polisi y'igihugu komite nyobozi ya Ferwafa ubuyobozi bwa RBA ubuyobozi bwa Bralirwa ndetse n'ubuyobozi bwa ibibindi ndabona ntazi byarimye niba ari yuridi ni bamwe babacuruza amatike ya kampani ya basam yes ubwo rero bahita bashyiraho gahunda nuvuga ngo iyi mikino ni munsi 29 zakinwa tariki ya 11 z'ukwa 6 na tariki ya 12 z'ukwezi kwa 6 mu gihe umunsi wa 30 ari no wa nyuma uzakinwa ku tariki ya 14 z'ukwa 6 tariki 15 z'ukwa 6 na tariki 16 z'ukwa 6 championa ikayita irangira ubwo bivuze ngo igikombe cy'amahoro nacyo byanze ko zagomba kwegezwa inyuma kuko urumva ubundi umukino umwanya wa gatatu wari 17 z'ukwa 6 finali 18 z'ukwa 6 ubwo urumva nabyo niba champion zasozwa tariki ya 16 nabyo biraterwa ipine nabwo biraterwa ipine biregezweho inyuma nk'indi minsi nk'itatu ubwo ni mu 2023 na 2026 aho ngaho kugira ngo urumva niba ari finali n'ikipe agomba gushyiramo n'uwo mwanya kugira ngo niyo finali bayitegure hanyuma ibihe hari ingaruka bizagira ku maekipe cyane ya mbere nuko bareta binjira mu urumva n'ukwezi kwa 6 leta baba ububurije yo kwishyura cyo kwishyura kora bisuko hari kwishyura gako nicyo cyane none urabizi hari amakipe narahangaha ari rukagira ngo bemeze bitata hari amakipe ubundi ibintu birakomeye hano cyo cyambere kwizigera amakipe bakubira ati niba champion irangiye mu tariki ya 3 kwa 5 ubwo nyine kwa 6 n'uko kwa 7 bakareba uko mu biganira mukonyera mu karuransa nyine mu kwa 8 mutangiye umwaka mutangiye sizo hari amakipe yo nyine agomeza gahinga uko bisanzwe burumva bari bagize imana ukwezi kwifunze guhurira 30 payment ubwo keretse abageze kuri finali y'icyamahoro bazanagira nuze nubo bakomezanye uko abantu bari kuzabwira ati rero basaza turi kumwe dore ngizi imerekeza mugereyo neza tuzasubira ufasha karuhuko muzaga kuri pre-season bo bagiye gutegura umwaka ubwo nibwo bongera bagatangira kongera kujya kuri za mapeyiro rero urumva ariko amakipe yose abagurije ko ukwezi wa 6 na ya yandi nuvuga ngo hari amakipe yakomeza gahemba no mu bihe by'ibyi nyine basoje bakomeza bagahemba icyo batababona nayo ama prime kuko na matches ziba zihari ariko arabona kuri ati ubundi basinya amasezerano kugira ngo nabandi bantu babisobanukire ya sezo gusa yego baba bari mu kiruhuko ngo ntibahemba ariko niba mwe ntabwo ari bose ariko abandi bahemba 12 amezi 12 nyine bahemba nyine ukiri umukozi wabo abagomba kuzamo ibintu ubundi rega kuma kontrole babigize umwuga urumva hari ibintu bindi biba biza iyo ukina barabara ati niba mu kwezi isura yawe yaragaragaye kuri ubwo nimba nivuga image right ni nyine nuvuga image right ibintu byose byakwinda cyo abarimo nyine muri ibintu bizaza none sareri niza n'ibyo bintu byose bigenda bibizaho hakabona byari byita ama ads on nyine ubwo nizo nyine adverts nyine izo zose zizaho bongera wagiye witwara ko bitego kumva uko wagiye witwara uko wagiye ibyo byose nuvuga ngo ibyo biza mu ads on hakabamo nono n'amafaranga andi azaho ku bintu birebana ni niyo image rate iyo mugiye muri cyaje cyapo cy'ikiruko nta kintu muri murakora mba nyine mushahara ubugomba kuza nkuko bisanzwe ariko hano twebwe amakipe amwe avuga ati tujye gusinya na sezo no vuga ngo
iyo batangira bavuga ati nkubuye bari bazikwizaranya 30 iyo 30 nyine irenze mukajya mu kwa gatatu uko masezerano arimo seze uko gatatu nyine uruburi juraza kuguhemba abakiri bagasinye ni izo kontra bazizi so rero nubwo ingaruko ya mbere nuko kuri amakipe asinya amasezerano ya sezo adasinya amasezerano nyine y'umwaka bisanzwe uvuga ngo ayo ngayo araza guhura nuko ajya kuri payroll nubwo ukwezi gatatu nako bakwinjiramo bakushyira muri payroll ya iyo ni impamvu imwe ubwo irebana na finance cyangwa n'ibyerekeranye n'amafaranga n'ubukungu bw'ama equipe nyirizina ariko hari indi impamvu ishobora kuba yaba sportif ku ruhande rumwe ariko bikakora no kuri management n'uburyo ama equipe azakomeza gufata abakinnyi bayo nicyo navuga president Juvenal yabivuzeho mu kanya gatoya cyane avuga ati ibyabayeho ukaruhuko ka mbere abakinnyi nanone kuri international break basubira mu equipe bagaruka barasubiye inyuma no kuvanga hanga ha rero ama equipe aravuza ati twarabibonye ntago tuzongera gukora amakosa nkaho twakoze abakinnyi byabaye ngombwa ko babaha karuhuko gatoya kwa bazusubiraga muri za famiye zabo n'ibindi baragenda abanyamupira byita ama désordre bajya gukora za désordre nyine bwo bavuga désordre ni aba mwinzoga bagira gute n'izindi gahunda nyinshi z'abakinnyi abantu barabizi ni ibintu kubakinnyi navuga bisanzwe urumva ariko cyane cyane rero ubwo kubatari abanyamwuga niko navuga kwiha bakanya nka kariya uziko champion igikomeje uziko ufite igikombe cy'amahoro n'ibindi bintu byinshi uziko ikipe y'igihugu ishobora ko yaguhamagara n'ibindi byose ushobora utangira gukora ama individuel imyitozo yawe ku giti cyawe mu gihe wenda babahaye akaruhuko gatoya no kwangu rero ekipe itazacungana n'abakinnyi bayo cyangwa izarorasha izarekura cyangwa umutoza reka ubute kugera nko ku ikipe ya Kiyovu Sport niyo umutoza hari ingingo agiye mu zindi duty abakinnyi bamwe bakaba baragiye ubwo Claude rwakaga kuri gukoresha imyitozo kama kawaida ahandi nyine bagasigara mu myitozo nkuko n'undi bari basanzwe bakoresha séances z'imyitozo yego nuko nkuko rero ni management nyine y'ama equipe uzarangara gatoya cyane ubwo azayatamo abakinnyi ibyo barya iki myitozo n'iki twagiye tubona ama equipe nka pe ngiye ni nabashije kumenya ibyayo babikoze neza cyane no muri bya bihe bya covid batangaga imyitozo coach Adir na staff ye batangaga imyitozo abakinnyi bagomba gukora abakinnyi bakayikora ubundi bakareportinga hanyuma bagashyiraho na bimwe mu bihano akavuga bati umukinnyi niba ugiye ufite ibiro 60 kazagaruka ufite 61 ubwo icyo cyo cyongereho ni 100,000 nuko byabaga bimeze muri APR ibyo byo nuko bibeza icyo kimwe ni 100,000 byagombaga kuhita bivaho nuko ngo wagombaga kwiyaranja uko wagiye ibiro ufite ukagaruka ari byo ufite ibyo kugenda ukarya za mayoneze n'ama ketchup ugashyiramo ibintu by'imireti ukagaruka ibiro byariyongereye ugashyiramo inyotse abikoza hirya no hino kuri ya matungo abasilamu bazirana nayo ubwo ngubwo nyine babihombeyemo urumva babihombeyemo ugasanga ijana rigiye ubwo warenzeho bibiri ubwo ni inoti ya 200 nuko nk'uko gahunda zimeze urumva rero ni akantu keza cyane ama ekipe ni umwanya wo kubegera ikindi kintu ni ugutegura hanze sibwo noneho haza ni ugutegura hanze igihe kizaba kigeze umuntu cyangwa intwaro zose zifashishwa hariya abakinnyi kubabona biroroshye gukorompa umukinnyi kuko umukinnyi ntabwo aza kuba ari muri action umva imyitozo arayikora ariko ntabwo nta concentration y'amatch kuri uruvuga ngo ubu ngubu yakoraga uruvuga ngo urakina match muri weekend niba mwakiriye kwa gatandatu ku cyumweru ni cadre classage kuwa mbere ni umwitozo uri intensive w'imbaraga kuwa kabiri no mugakora umwitozo wa tactique wa opponent mugegura kwa gatatu urumva rero ko kuno yaremeze urumva iyo muri muri rythme ntabwo umukino wa mwanya wo nyine umwe wa pembeni n'ibiki byo koroshya ko nguko ari servugaga kumuganiza byakunda ariko ubu ngubu bagiye kumara ibyumweru bibiri urumva tariki 24 ubwo icyumweru cya mbere ni 31 icyumweru cya kabiri kugeza kuri 7 so urumva bazaba bafite ibyumweru bibiri iyo konsantarasiyo bari bamazemo hafi nk'ukwezi cyangwa se hafi amezi abiri yuko bari gukina kuri ritime kuva igikombe cyazamo cy'amahoro bakinaga mu mibyizi no muri wikendi si urumva ko bajya kubona ibyumweru bibiri batemerewe konsantarasiyo kandi turabizi neza ko abakinnyi bacu kwizigenda ntitubeshyanye twese turaziranye ntabwo abatekereza gipro nyine batekereza ku kazi akenshi ni bakeya ku buryo ubwo yatekereza ku kazi niba abonye ibyumweru bibiri ashobora kuvuga ati noneho ibyumweru bibiri byanjye reka noneho nange njye nishyireho imyitozo hejuru y'ibyo umutoza ashyiraho nishyire imyitozo yanjye ndetse nishyireho n'iyo discipline kuko hakiri imikino iri desivu iyo mikino eida
ishobora kuba ya marketinga iyo mikino Aida ishobora kuba ya yatuma niba umutoza w'ikipe y'ubungu batamamaga iyo mikino bwa ishobora kuba ya mukangura no kuri korap zikurikira akabagira iyo mikino ishobora kuba yangurisha cyangwa ishobora kuba yatuma abantu batekereza ko yongera amasezerano abandi bo babona ibyo by'umweru birakata avuga ati okay kabaye nuba ngo babaje tutaherukanaga bakaba barabonanye so nuba ngo rero kubera ko abakinnyi bacu bakuru iyo mitekereze mentali badatekereza nk'abapro ibyo bibiri bishobora gusanga uko ejo nabigarukagaho umutoza agarutse wajya gura n'abandi bavuye muri nationali ugasanga umuntu kubabwira ngo dukore amakona tuyakore mu minota itatu bijyanye n'amakona uko yapanze ugasanga umuntu babandi bari hejuru ritime minota itatu barekoresheje wawundi bisabye ko ari minota ine ugasanga ritime ntabwo iri kungana kandi kongera kubalansa kugira ngo babandi basa naho basuye si ushiture bajye kubagira kuri babandi ufite niyo match biragura no wandi uzasanga philosophy ndetse n'imitekerezo y'uburyo ushaka gupanga iyo mikino kuko ari mikino amakipe one cyane kuri y'igikombe azabaje muri kurukanga ku gikombe kuko ubwo amanuka akenshi nta nubwo abakinnyi baba bagiye bahora bari hamwe ubwo yo ikibagera ahubwo kuri amakipe amanuka turetse y'igikombe y'igikombe yatanze abakinnyi mu biragurana ahubwo yandi amanuka bakabaye bafatira no by'umweru birahubwo abakinnyi bakabashyira muri kampu tukuruvuga ngo niba ushaka mu kiro cya n'ubushize nari navuze niba ushaka mu kiciro cya mbere iki nicyo gihe kigusaba gukora concentration na gukora ibishoboka byose utakoresheje mu yandi mezi kuko ushaka mu kiciro cya mbere so ubwo rero kuri amakipe adafite abakinnyi arwara no kutabona kuko arimo hagati yo barimo hagati byararangiye n'uburi ni na kimwe no kwikinira gusa kugira ngo ushobore kurangira champion yange ariko ngo ni igikombe arabatanze abakinnyi mu makipe y'ibihugu so ubwo igi ari cyo no kuvuga ngo one hari kukuza gukurikirana abo bakinnyi nyine kugo kubakurikirana cyangwa se nibireho ngombwa nabo bake basigaranye nabo why not nibwo icyo busport kabuze kuvuga uti tuvuge muri no weekend ni urugero match yabo babonye win bagiye baranganyije amanota urabizi ko match zisigaye zose mujye kuzikina nka finale ubwo icyaba gisigaye ni iki nuko noneho bavuga uti n'abatari muri campus za national reka no tubagumane bajye bava nkuko jivene yavuze bari bongereye iminsi babagumane bajye bakuriye imyitozo bari muri camp kuko nibice cyo bari baragishaka abo ni kuba igikombe kuba manuka batafite n'abakinnyi batanze muri za national abo nabo ubundi ibiro by'ubuguru bibiri bakaba babafata bakabashyira muri camp kuko nicyo gihe niba bashaka umukizi cya mbere bibasaba imbaraga nyinshi ya tariki ubwo birumvikana imikino y'umunsi wa 29 n'umunsi wa 30 ikipe ya APM zirwanira igikombe ku munsi wa 29 zafite match ya AS Kigali ku munsi wa 30 APR FC izaba ifite ikipe ya Police Football Club mu gihe Kiyovu Sport bataniye igikombe mu gihe bizaba bitahindutse ku munsi w'ejo kuko APR nibatsinda bizaba birangiye Kiyovu Sport izasa nk'aho izibukire ku gikombe umunsi wa 29 Kiyovu Sport izajya i Rusizi gukina na Espoir umunsi wa 30 ikipe ya Kiyovu Sport ifite match umunsi wa 29